Kushare na kucomment. Amen. Amen.
hari byinshi bitokugwa n'ibindi biracyaza ariko aya majambo ari kujya kuri uyu munsi wa gatandatu ngo tumenye guhangana na Kristo ntitucubiye n'isi kuko iby'isi bizoherana nanjye aya magwa yatoherera hanjye ni mu isi haleluya ibi byose bitoherera aha batontamba mwatwe tuzokwambura umubiri tugene mu ijuru haleluya tugene mu ijuru ariko hatogene wakoze neza ntuvuga urusaku n'ibindi byose uhagaranye ayo hatogenda bakoze neza bamwe bashyizeho ikidodo na Yesu Kristo aho Yesu atoza agasanga bari maso haleluya hari abantu bato Yesu atoza agasanga bari maso by'ukuri ariko n'abantu batosanga basinziriye bavuga ngo ni umunsi sinzi ko bucya korona vayirusi yaba isanga hano ngoye imana idufashe cyane bavuga ngo ni bucya ngo korona iraje ariko abandi batosanga Yesu atoza korona yatsinzwe ari ngiye acyanjyana na Yesu Kristo haleluya kuko aho tujya kuba ni ngaho korona sinzi nza gusanga mu nzu wicara na gusa korona wicara uvuga ikimbo cya korona gusa mbwa kuko ni usenga Imana Yesu Kristo ati umva twari usabane na Yesu Kristo bita ni muri muri wewe uri muri wewe ku ka audio eh ashita ayoga musuma ari mu cyenge mu ndemunzi eh nuko nyene nunda mu nzu mbwa utosigana so misiga aba pisa Kristo uwo munsi ne utoza gusuma nawe igire mu ijuru haleluya amen eh nuko bimeze ari gusenga Imana bantu gusaba ni Imana yawe Kristo Yesu no kumuri kumwe cyukuri uzorabe ko bizo cyane hita nino bizunguke bikikuze kuko Yesu Kristo wewe uragira yuko mimi fashe cyane aba ni kabisa sanga bitugura cyane cyukuri ina tugora sinu ndo batwambe imibiri nta byo nzi ngo njye bakijya gahari ina tugora cyane ngoza ariko ni umwe kumenga wewe ntacyo bizokubwira haleluya kuko bizobakoza ntacyo bizokubwira ariko ntiwahindura umwanya wa shisi n'agatoza n'umugwanizi gatowe atakubwira teke uzawayakiye kandi uzabona mwagenzi ahubwo abahimbaza imana kuko ari gusara ayo kubera kugora imana ifashe cyane hanyuma tubandaye n'iri jambo hano tuhereza ko gatoya kuko birakwiye ko tubana kwizera by'ukuri tugahagarara muri Kristo ntacyo tuzotunyiganiza aha haravuga ngo tuyota muri Matayo kandi hano ngo ingo Matayo 12 kumurongo wa 13 aravuga ngo kandi ibyo wavugishwa n'Imana Yesaya yavuze bibashyitseho ngo kumva muzokumva ariko ntimuzoruha mubitahura kuraba muzoraba ariko ntimuzoruha mubyihweza kuko umutima w'ubu bwoko ucuramye amatwi yabo akaba ari ibihuru gutwi amaso yabo bakayahumiriza ngo ntibarabishe amaso ngo ntibumvishe amatwi ntibatahurishe imitima ngo bahindukire mbakize imana ifashe cyane ngo bagirane ngo bahindukire mirembo mbakize nta wundi mukiza dufite aha turi mu isi yanduye turi mu isi ikomeye cyane rwose ariko ngo arahiriwe uwambaye Kristo ngo oye ngo aburi twinjya muri tiresi numva ngo cyarahinze asha n'amakampani waraba ari amakampani yose yaraganzwa byose byarakuye hasi ariko ngo kumva bazokumva muzokumva hirya no hino ariko ntimuzoruha mubwirane mubitahura muzobona mubyumvibona cyangwa se muzoruha mubwirane mubibona imana idufashe cyane ngiri jambo ribashyitse kuri uyu munsi egera Kristo wowe wumva neza ko uhagaze muri Kristo by'ukuri egera Kristo uzokumva bibaca hirya no hino ntuzotange ryihuta kinje rigahitana umubanyi wawe mugenzi wawe ukaguma yemye haleluya kubera iki hari imana yagushyizeho ikimenyetso hari ikimenyetso imana ishimwe cyangwa ku muntu wawe haleluya hari gusa handitseho kirazira abandi b'abantu ntibabitahure ariko wowe utoza kubitahura ubonye ibyago byashyitse ngo uwo mudora we umudora haleluya umuntu wabyumva ariko umuntu uruha kubitahura gatoya iki gihe cyageze imondo ibihe byerezo ngo hirya ngo hirya ngo kumara kumara imyanda nyuma y'iminsi isa ngeza ngo n'umuntu ibyago ni imyenda tanga urusise nk'imana bantu gusaba ni imana yawe mpamvu tufashe cyane ubona ko dukuri muri kumwe ati ngazi ngeze ndekura urabe ko bizo kwita mirengano abo gusaba amajambo y'imana imana ntibahinze bwiwe amen Subscribe, like, turn on notifications, share.
sifa.